forward. Zotugeze indirimbo ebyiri. You sing two songs. Imana iguhe umugisha. May God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Tuzamurire Imana icyubahiro. Ndashima Imana ko yemeye ko ngaruka hano. Naherukaga muri Kimironko. Ariko Imana yabyemeye muyimpera icyubahiro. Nabonye hano abantu twakoranye umurimo w'Imana nongera kunezerwa. Imana ibahereze umugisha. Imana ihereze umugisha Claude wantumiye. Yabimbwiye ejo ariko nari nzi ko muterana mu gitondo numva ntabimbwiye. Nigira mu zindi gahunda niyo mpamvu mubona ntaje nashyizemo agakoti. Ariko byose ni ugukorera Imana mu izina rya Yesu. Ndashima Imana ku bwa John kuma nshaka kumusuhuza. Imana yaramutumbagije ndamubura. Ariko mwazamurira Imana icyubahiro. Imana igitumbagiza abantu. Haleluya. Amavuta yanyu ndayemera mushonga. Mfite umunezero. Uyu munsi nibwo nibutse ko Imana igigabura. Hari igihe nabaga nicaye mu iteraniro ndi butaye nkarya irindazi n'amazi. Nabwira Imana nta amazi yahindura icyayi. Kandi naririmbye muri korari, ndi dirije wa korari, nasinze. Ariko mumere Imana icyubahiro. Ntago nicaye hariya maze kubyibuka numvisha Imana. Ereka Mana imirimo yawe twarayibonye n'amaso yacu. Nabwari inkuru z'ibihuha oya. Ibikorwa byawe birivugira. Ejo bundi winjiye kwa Lazaro abantu bavuga ngo yanutse. Ariko icyo ngukundira Yesu no kwibyanutse ari iby'ubuzima. Amarira amarira yanjye wayahinduye ibitwenge. Kubabara kubabara kwanjye waguhinduye ibitwenge. Niyo mpamvu nazakuvaho wamvanye mu mwijima unshyira mu mucyo. Haleluya! Oh haleluya! Ndumva hari abatari kwikiriza. Ariko ishimwe ry'umunyonzi rimenywa n'umunyonzi. Haleluya! Haleluya! Njye mfite amashimwe ko Imana yahinduye icyerekezo cyanjye. Kandi nawe wicaye aho Imana izagihindura. Haleluya! Ndasaba banshyiriremo indirimbo yitwa Ndi mu Rukundo. Bariyo mberaho hanyuma uraza gukurikizaho Sinihagije. Nubikunda ukumva urafashijwe uhaguruke turirimbane. Haleluya. Wakomera Imana amashyi. Uru rukundo urandenga ndabitekereza bikandenga. Nibaza ukuntu wavuye mu ijuru arinjye ushaka ukancunguza amaraso yawe igiciro cyinshi. Iyo mbyumvise birandenga. N'uburyo unkorera ibitangaza
munsi ku munsi nujunde kahubwo nyitaho uri mana imbabazi ndagushimira ndi mu rukundo n'umwami wanjye yo ndi mu rukundo n'umwami wanjye urukundo rurangose na soni mfite zo kubabwira uwancunguye nakwiriye ndi mu rukundo n'umwami wanjye yo ndi mu rukundo n'umwami wanjye urukundo rurangose na soni mfite zo kubabwira uwancunguye nakwiriye ugira ubuntu butangaje uryanjye nakuburiye izina mwitende kwa mazina yose bayavuze mwite igwe shama yawe icyo nzi nuko wancunguye wasize ubwiza bwo mu ijoro wiyambika uyu mubiri upfango uncungure uratukwa urakubitwa ngo njyewe mbeho ndi mu rukundo n'umwami wanjye yo ndi mu rukundo n'umwami wanjye ubu rukundo rurangose na soni mfite zo kubabwira uwancunguye nakwiriye ndi mu rukundo n'umwami wanjye yo ndi mu rukundo n'umwami wanjye ubu rukundo rurangose na soni mfite zo kubabwira uwancunguye nakwiriye iwe shama yawe mwite iwe shama yawe ndi mu rukundo n'umwami wanjye yo ndi mu rukundo n'umwami wanjye ubu rukundo rurangose na soni mfite zo kubabwira uwancunguye nakwiriye ndi mu rukundo n'umwami wanjye yo ndi mu rukundo n'umwami wanjye ubu rukundo rurangose na soni mfite zo kubabwira uwancunguye nakwiriye.